Ntabwo ari uwawe, ntabwo ari uwawe. Mbega inzara we! Ubwo najya mu masaha 10 bana, ariko reka njye guhiga ibiryo, njye guhiga ibiryo kuko iyi nzara yatawe. Mbega inzara we! Mama we, reba iyi nzara. Ni danger, ni tabu. Umva sha, ibintu ngiye kubakorera wadaye, ngiye kubakorera agashya uretse nkwereke. Mbega inzara, mbega inzara! Ariko noneho bana yanjye. Ibintu ngiye kubakorera ni agashya, ibintu burimo mwana izina ry'Imana ndaje. N'ubundi reka nibyinire. Ngiye kubakorera agashya jyewe, ntago banzi uretse ngiye kubakorera. Ey, yarayibwa ni wayizanye buguri bagwaye. We wagisazi we, ntabwo uri kumva nanjye nayibwa ngiye kuyikupi. Ugiye kumbwira umuntu wakuzanye muri ubwo murima gwanjye, ibintu ugiye kugukorera. Ngiye kugukorera agashya, ngiye kugukubita, ibintu ugiye kugukorera ahantu ujya mbigira amafaranga ganjye, nta muntu uba ugomba kuhagera. Ibintu ugiye kugukorera Imana ibizi. Nawe akiza mama yarabwiye ngo nzakira sha. Dore umwembe, mana we! Umwembe ni Imana iwumaye. Cyagisazira ko kinjiye mu murima wanjye. We aca umurima wanjye mbiri gatatu, mana yanjye, wawuvuyemo ntarakwambara. Uvamo n'uwase. Iyi matera ni iyanjye, vamo bana ubwo buguru bwawe. N'uwase, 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 n'uwase. Vamo mwa. N'uwase. Nze nkwereke. N'uwase we. Uyu murima wanjye nta muntu umusazi. N'uwase. Nanasi. N'uwase. Ngero nzi sinijya wambwa. N'uwase, n'uwase. Unana uziko kibimaze mwa, kirabimaze maze birabumaze bava mu murima mwa, amvira mu murima mwa. Ntabwo ari uwawe, ntabwo ari uwawe, ntabwo ari uwawe.